Buryo umuntu wese udakora isubiza ry'amasi inyuma ashobora kuba ari umurwayi. Ashobora kuba ari umurwayi kubera ko mu buzima bw'umuntu tugenda tujya imbere ariko akabaho no gusubiza amasi inyuma. Bundi Zaburi tuvuga ko ari Zaburi ya Dawudi. Dawudi rero kwandika Zaburi hari icyo yatekereje. Yibutse ubwana kuva mu bwana bwe. Yibuka ubusore bwe. Yibuka urushako rwe. Yibuka urugo rwe. Yibuka ubuzima yabayemo butandukanye. Ndetse busozwa no kuba umwami. Ariko no kuba umwami ntibusobanura kutagira ibibazo. Dawudi rero avuga ngo nibutse iminsi ya kera. Nibwira ibyo wakoze byose. Ntekereza umurimo w'intoke zawe. Kubwibyo nkuramburiye amaboko. Ubuzima bwe bwose yabuhuzaga n'ubuzima bw'Imana. Yabonaga atariho kubwe, ariho kubw'Imana. Ibyo afite ntabifite kubwe, abifite kubw'Imana. Hariho ibihe 11 Dawudi yahuye nabyo by'ubuzima bwiwe. Cyambere kumupfobya mu muryango kumuhererezi bituma bamushora mu ishyamba abandi babashyize mu maposta aho bagaragara we bamujyana mu ishyamba kujya kuragira kwirwa rwana n'indubu n'inyamaswa. Cyakabiri gutsinda Goliyati aho kugira ngo bihemberwe ahubwo agatotezwa. Icyagatatu cyababaje Dawudi mu buzima bwiwe ni igihe aneshwa n'umuhungu we aramumenesha n'urupfu rwa Abusalomu. Bamubikiye ngo yapfuye nabyo byongera igikomere. Yongera igikomere. Yirengagije uko yamumenesheje agasambanya abakase kumugaragara izuba riva urupfu rwe rumubera ikindi gikomere, ikindi gikomere cy'ubuzima. Icya kane n'ibitutsi Shimeyi yamututse. Icya gatanu asonzana nabo bari kumwe atuma kuri Nabali ngo amufungurire. Aramubwira ngo mu Buyuda hari inzererezi nyinshi mwene Yesayi ninde. Yibuka uko yamurindiye amatungo ye ntiyagira icyaba ngo nabyo biramubaba biramubabaza. Cya gatandatu bamubikira urupfu rwa Sawuli na Yonatani yuko bapfuye kandi yaramumenesheje amuhindura inyeshyamba ariko urupfu rwe ruramubaba biramubabaza. Cya karindwi yicwa n'inyota akumbura amazi y'i Betelehemu ubwo yari mu buvumo kandi bitari byoroshye. Betelehemu hari harafashwe n'abafilisitiya ariko ngo akumbura amazi yaho ngo ariko abagabo batatu bingurumbanye baramubwira ati tugiye kukuzanira amazi. Bemera guhara amagara yabo barayazana. Ntiyemera kuyanywa aravuga ati nyanywe nanywe amaraso y'ingabo zanjye nabyakize. Icya munani agwa mu maboko y'abanzi be igati yihindura umusazi ati nkonda kuko abanzi bamufashe mateka bamushyikiriye. Yihindura umusazi arekura inkonda bati po mudukura umusazi aho ngaho ariko nabyo kibigikomere ku mutima. Cya cyenda kuba umwami agasanga isandugu y'Imana barayihunganye yaragiye mu Bafilisiti nabyo byaramubabaje cyane. Iyo mpamvu ngo itahuka yayibyiniye kugeza ubwo yambara ubusa. Icya cumi ni umunsi Yowabu yica Abumeri. Icya cumi na kimwe ni umunsi agwa mu cyaha asambana na Betisheba muka Uriya akanicisha Uriya. Ibyo Imana igutekerezaho rero ni iby'igiciro. Subiza amaso inyuma wihane wiyunge n'Imana ndetse wiyunge n'abantu. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanirwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka tugusuhuze inshuti ya gusenga everyday. Nizere ko umeze neza mu bisanzwe. Muri kumwe nanjye Imana Kiza Eduard. Abari mu Rwanda turose tugira ngo Imana ibahe umugisha. Abari mu Burundi Imana ibahe umugisha. Abari muri Afurika mwumva Kirundi n'Ikinyamarwanda n'Ikinyamurenge Imana ibahe umugisha kuko wihitamo ibiganiro byacu. Abari ku mugabane wa Amerika Imana ibahe umugisha. Abari ku mugabane wa Aziya Imana ibahe umugisha. Abari ku mugabane w'u Burayi Imana ibahe umugisha. Abari ku mugabane wa Australia Imana ibahe umugisha. Kubibona kuri kamera ya gusenga everyday turi kumwe n'umushumba Habiyambere Gerard. Umushumba
Mahoro meza. Imana igumugisha cyane. Yego. Watangira usuhuza abantu bari imbere yawe bari ku mpande zine zisaba n'abantu benshi cyane bari imbere yawe watangira basuhuza unabifuza n'umwaka mushashe. Turabishimiye kandi turabashuje mu izina rya Yesu mwese abaduteze amatwi n'abatureba. Uko bimeze nyine turi mu bihe byo gusoza umwaka indamukanyo no kwifuriza abantu noheri nziza n'umwaka mushya muhire. Ego. Imana igumugisha watangira usenga Imana rero. Tuna kwakira kuri gusenga everyday tuguhaye ikaze tuguhaye gatuti ka gusenga everyday urakoze kadusenge mana urakoze ko turi imbere yawe imbere y'abantu benshi ijambo tugiye kuganira nabo rize mu gihe cyaryo kandi rigira umumaro mu mitima y'abaryakira rizana ihumure rizana amahoro rizana ibyishimo kandi bitume twongera kwisubiramo kugira ngo bidutere kugushima no kuguhimbaza turiho ku bwawe niyo mpamvu tugusaba iteka ryose ngo dukomeze kumva ijwi ry'ingingira mu mitima yacu riduhatira kwegera uruhimbi rw'Imana bana natwe rero tangirane na watu kandi usozanye natwe muri iki kigisho mu izina rya Yesu amen ukaze mushumba murakoze turabishimiye kandi tubashimiye mwanya mwiza mwaduhaye mwaduteguriye uko bisanzwe turagira ngo dusome ijambo ry'Imana Zaburi 143 turasoma duhereye ku murongo wa 5 n'uwa 6 Zaburi 143 murongo wa 5 wa 6 ravuga ngo nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekerezo umurimo w'intoke zawe nguramburira amaboko mutima wanjye kugirira inyota nk'igihugu kiruhijwe n'amapfa Ijambo rimenyerewe avuga butumwa benshi abantu benshi abasoma Bibiliya bagenda barigarukaho kubera ko rihura n'amarangamutima menshi ari mu bantu iri jambo maze kurisoma natekereje kuganira namwe iri jambo ryitwa gusubiza amaso inyuma bituma wibuka aho wavuye cyangwa aho uvuye niyo mpamvu umushoferi mu kinyabiziga kimodoka usanga hariho icyo bita retroviseri iyo retroviseri si ukureba imbere gusa iyo uri kujya ahubwo igwa no kureba inyuma aho wanyuze ibyo wahuye nabyo ibyo wakandagiye n'ibindi natwe rero mu nzira y'agakiza mu nzira yo kwizera kandi mu bantu baremwe n'Imana burya umuntu wese udakora isubiza ry'amaso inyuma ashobora kuba ari umurwayi kubera ko mu buzima bw'umuntu tugenda tujya imbere ariko hakabaho no gusubiza amaso inyuma kugira ngo ibyiringiro byacu cyangwa gukomera kwacu kugende gukomera kugira imbaraga muri uku gusubiza amaso inyuma turasozesha ijambo rivuga ko ibyo Imana igutekerezaho n'iby'igiciro wewe ntushobora kubimenya uko umubyeyi atekerereza umwana atabizi umwana agenda abona gusa umubyeyi agenda amugeza ku byo yatekereje n'umuzagambire keretse abuze ubushobozi
cyangwa umwana mubereye ikinani ariko tekereza ko umubyeyi mwiza agenda tekerereza umwana iby'igiciro n'Imana rero iradutekerereza ndetse dutekerereza tutaranabaho idutekerereza tutaranavuka ubuzima bwacu bwose igenda ibidutegurira kubera ko turi mu isi titubura guhura n'ibibazo ariko ibyo bibazo ni ibibazo abantu bose bagenda bahura nabyo kuko nibigaragaza isi isi ni ibibazo duhurirana nabyo isi nibyo tugenda turwara nabyo kandi wajya kugaruka ugasanga ni rusange ariko iri jambo tumaze gusoma hano yewe rifasha umutima wanjye cyane niyo mpamvu ngira ngo ndi gusangize nawe mbere yuko dusoza uyu mwaka wa 2023 ndagira ngo nawe ugire retroviseur nkuko maze kubikubwira ngwe gusubiza amaso inyuma wibuke nubwo utajya kure uhere mu itangira ry'uyu mwaka none tugeze ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2023 ntabwo waba wari bagiye byahuriranye nabyo uko wishimye uko wababaye byaguteye agahinda byakunejeje uko wasetse aho warakaye wariye ugiye waburaye iyo minsi yose nayo masaha ntabwo wabyibagirwa ni nayo mpamvu uyu mwanditsi yavuze ngo nibutse iby'iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose tekereza umurimo w'indoke zawe mu kubitekereza ibyo bimbesha kukuramburira amaboko umutima wanjye ukongerwa gukumbura ukibuka kugira neza kwawe ndetse agerageza ubwo atanga urugero avuga ngo nkungu kw'igihugu kiruhijwe n'amapfa byatumye aya magambo nyasoma muri Bibiliya y'Igifaransa byatumye amagambo nyasoma muri Bibiliya y'Igifaransa numva ndushijeho kuyumva cyane hano twasomye ngo nibutse iby'iminsi ya kera mu Gifaransa baravuga ngo je me souviens des jours d'autrefois wenda umuntu agenekereje yavuga ngo hari iminsi nibutse ingarukamo hari iminsi nibutse ingarukamo nawe undeze amatwi ndagira ngo iri jambo bibe ubutumwa bwawe wicaye utuje uri wenyine cyangwa uri mu rugo kandi iteka ryose umuntu agenda agirwa na meditation gusubira mu bihe yagiye anyuramo hari iminsi nibutse iyo minsi ngarukamo ishobora kuba ari iminsi yakubabaje wababariyemo hari iminsi wanezererewemo kuko iminsi igenda ihindagurika hari igihe unezerwa hari n'igihe ubabara hari igihe wishima hari igihe utishima iyo ibyo ni ibintu bigenda bigaruka mu buzima bwa muntu uyu mwanditsi rero arongera aravuga ngo maze kwibuka iby'iyo minsi ya kera cyangwa iyo minsi yongeye kungarukamo nibwira ibyo wakoze ntekereza imirimo y'indoke zawe mu Gifaransa rero nkuko narimaze kubivuga haravuga ngo je me souviens des jours d'autrefois je médite sur toutes les œuvres imirimo yose bituma ngaruka ku mirimo yawe je médite je me doute
je médite sur toutes les œuvres bituma ngaruka ku mirimo yawe aha ngaha no gutsindwa no kwerekana ko asanze ntambaraga nta bubasha nta butwari nta zindi mbaraga zari zimuri inyuma zimuhesheje kugera ku munsi ariho reka mbigarukeho imyaka iminsi 365 ni myinshi y'ubuzima wararamye harabakenyutse mungana baguciyeho iyo ni imirimo y'Imana arongera aravuga ngo je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains ntekereza ku mirimo y'intoke zawe kuboko kwiza kw'Imana niko kwabanye nawe niko kwakurinze uryamye usinziriye uri mu modoka kugenda uri mu bwato wambuka za ruhurura muri ibi biza byateye aho hose hagenda hatwigisha kumenya Imana niyo mpamvu uyu mwanditsi yavuze ngo ntekereza ku mirimo y'indoke zawe bituma ndambura amaboko ntega amaboko nzamura amaboko aho mu Faransa avuga ngo j'attends mes vers toi hano iri jambo naribonyemo ibintu bibiri ijambo rya mbere naribonyemo ndambuye amaboko nteza amaboko nkuramburiye amaboko hari ukurambura amaboko dushima Imana ku byo yakoze ibyo wakoze ibyo uri gukora n'ibyo uzakora ariko harimo n'irindi jambo nkuramburiye amaboko nugu ni kutoa n'ugukora mu mufuka nawe ukikagira icyo ukora niba Imana yarangaburiye nange hari uwo nkwiye kugaburira niba hari icyo Imana yankoreye nange hari uwo nkwiye kugikorera n'ukurambura amaboko utanga kuko biravuga ngo gutanga biruta guhabwa gutanga biruta guhabwa kandi gutanga kwiza guturuka ku Mana kandi gutanga guhesha umugisha haleluya amen ntabwo ari ukurambura amaboko gusa ahubwo no gutanga no kuvuga ngo muri risoza ry'umwaka abantu benshi cyane mu nsengero na za kiliziya ubu buri wese ari gutegura ituro hari n'utajya mu rusengero ariko ku ya mbere y'umwaka azajya mu rusengero ajyanye iki ajyanye ituro haleluya amen arambuye ukuboko yibutse neza y'Imana yibutse imirimo y'Imana uriya ntazi gushima ntazi kurambura ibiganza ariko icyo yamenye nuko avuga ati yarandinze irandindira yambaye kurya yambaye nangereka ngiye mu rusengero gutanga ito ngiye gutanga ituro Imana ishimwe cyane Mon âme soupire. No kuvuga ngo ubugingo bwanje umutima wanje urigwanditse. Wigwanditse muri wowe uranihira muri wowe ukumbuye ineza yawe wongeye gukumbura imirimo yawe wongeye gutekereza kurindwa nawe kwawe wongeye gutekereza kugirirwa neza na ndabyibutse Imana ishimwe. Amen. Ndabyibutse nibutse bya kera nibutse by'iminsi ya kera aravuga ngo kubwibyo rero ngo nkuko ubutaka bwumye butegereza guhemburwa ngo niko nange ntegereza gukomeza guhemburwa nawe comme in terre de sécher muri bibiliya kigerwa aravuga ngo nkuko igihugu cyagize amapfa ariko muri bibiliya y'igifaransa aravuga ngo nkuko ubutaka bwumagaye niko nange nkumbura iteka ryose guhemburwa gukomeza guhemburwa nawe Imana ishimwe amen bundi zaburi tuvuga ko ari zaburi ya Dawudi rero kwandikiza zaburi hari icyo yatekereje yibutse ubwana kuva mu bwana bwe
yibuka ubusore bwe, yibuka urushako rwe, yibuka urugo rwe, yibuka ubuzima yabayemo butandukanye, ndetse busozwa no kuba umwami. Ariko no kuba umwami ntibisobanura kutagira ibibazo. Haleluya. Ntibisobanura kutagira ibibazo. None rero ivuga ngo nibutse iminsi ya kera. Itariki ya 30 wowe uri kwibuka iki? Ndigutekereza gusa ko ari ugurya ubu abantu bose. Amasekurume kubagwa, ibiro by'amanyama bizagurwa, nibyo abantu barimo. Ariko ntakora meditation. Ntakora meditation. Dawudi rero avuga ngo nibutse iminsi ya kera, nibwira ibyo wakoze byose. Ntekereza umurimo w'intoke zawe. Kubwibyo nkuramburiye amaboko. Dawudi ubuzima bwe bwose yabuhuzaga n'ubuzima bw'Imana. Yabonaga atariho kubwe, ariho kubw'Imana. Ibyo afite ntabifite kubwe, abifite kubw'Imana. Yageze ubwo avuga muri Zaburi 129, umurongo wa mbere kugeza kuwa kane, yaravuze ati: bambabaje kenshi, bambabaje bihagije, uhereye mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje, ntibanshoboye, ntibansinze, kuko Uwiteka yampagazeho, yanshingiye igiti ndakomera. Haleluya. Muri Bibiliya y'Igifaransa iravuga ngo il m'a assez opprimé de ma jeunesse. Narebye iriya vocabulaire opprimé. Opprimé bisobanura tirani, violent. Bivuze ngo iki rero? Bivuze ngo bambabaje kenshi, bambabaje bihagije kuva mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje, barampondaguye, barancucumye, barambyinagira, bambyiniraho, barancubya baticeceka, barankandamiza, ariko ntibanshoboye. Imana ishimwe. Nawe ibyaguhondaguye ni byinshi, ariko ntibyakwishe. Ntawabonye, ntawagaze ku gituro cyawe. Baragucucumye, baranagusekura, barakubyinagira, baragucubya, baragukandamiza, ariko ntibagushoboye. Niyo mpamvu Dawudi yavuze ngo nibutse iminsi ya kera. Imana ishimwe. Amen. Agera ubwo avuga ngo abahinzi bahinze ku mugongo wanjye, bahaca impavu ndende zimeze nk'imiringoti. Ibyo ni byo duhura nabyo, bisiga byiyanditse mu buzima bwacu, mu mateka yacu. Bisiga ibisare, bisiga inkovu muri twebwe. Niyo mpamvu yavuze ngo abahinzi bahinze ku mugongo wanjye, bahaca impavu ndende, bahacukura imiringo, imiringoti. Aho bacuka umuringoti ntihajya hasibangana. Niyo uhanyuze usanga harashije umuringoti. Nibyo ucamo nabyo, nibyo ugenda uhura nabyo, byiyandika muri wowe. Ni amateka y'ubuzima bwawe. Niyo mpamvu Dawudi yavuze ngo nibutse iminsi ya kera. Ndagira ngo uyu munsi subize amaso inyuma, nawe wongere usubire mu minsi ya kera, mu minsi ya kera igutere gushima Imana. Ntuhore, ntuzane inzigo n'inzika, ahubwo bituma ushima Imana. Uvuge ngo nubwo bambabaje kenshi, hereye mu buto bwanjye, ariko ntibanshoboye, ntibanesheje, nta wivuze hejuru igituro cyanjye, nta wanyishimye hejuru. Nubwo bahinze ku mugongo wanjye, bakahaca impavu ndende, bakazigira imiringoti, ariko ayo ni amateka y'ubuzima bwanjye atuma ntazibagirwa Imana yangiriye, yangiriye neza. Hari korasi tujya turirimba ngo kuko yangiriye neza, ngo kuko yangiriye, yangiriye neza. Hariho ibihe 11 Dawudi yahuye nabyo by'ubuzima bwiwe. Cyambere kumupfobya mu muryango, kumuhererezi bituma bamushora mu ishyamba, abandi babashyize mu maposta aho bagaragara, wewe bamujyana mu ishyamba kujya kuragira, kwirwa rwana n'indubu n'inyamaswa. Ibyo arabigendanaga
koko ari kumupfoja ntabwo yigeze abyibagirwa nicyo cyatumye mana imwimika ngo yabwiye Samuel ngo nimumuhamagare ngo amwimikire imbere Imana ishimwe haleluya cyakabiri gutsinda Goliyati aho kugira ngo bihemberwe ahubwo agatotezwa agahigwa Bibiliya avuga ngo hari ibihe bitandatu Sauli yashatse kwica Dawudi ariko ntiyamushoboye mu cyimbo cyo kumuhemba amwitura gushaka kumwica inshuro esheshatu ibyo nabyo byaramubabaje bituma ahinduka inzererezi kugeza ubwo ahungira ajya kubinyeshyamba icya gatatu cyababaje Dawudi mu buzima bwiwe ni igihe aneshwa n'umuhungu we aramumenesha umuhungu we Abusalomu aramumenesha ari umwami agambaniwe n'umwana yibyariye aramumenesha afata abagore biwe binjira ku manywa y'ihanga ku manywa izuba riva ari umwana we yibyariye cyo cyababaje umutima wa Dawu wa Dawudi n'urupfu rwa Abusalomu bamubikiye ngo yapfuye nabyo byongera igikomere yongera igikomere yaratonekaye haleluya amen haleluya amen yirengagije uko yamumenesheje agasambanya bakase kumugaragara izuba riva urupfu rwe rumubera ikindi gikomere cy'ubuzima icyakane nibitutsi Shimeyi yamututse ahunga tu maraso yabo wishara kugarutse tu wagisaza cy'ikigomewe tu ariko ngo ajya gupfa niyo mpamvu yabwiye Salomo arambwira ati Shimeyi uriyo wibuke ntugatume amanuka ajya ikuzimu afite imvi cyo ni icyakane cya gatanu asonzana n'abo bari kumwe atuma kuri Nabali ngo amufungurire aramubwira ngo mu Buyuda hari inzererezi nyinshi mwene Yesayi ninde yibuka uko yamurindiye amatungo ye ntiyagira icyaba ngo nabyo biramubabaza afata n'icyemezo cyo kwirwanirira ariko Imana ntiyabikunda haleluya haleluya cya gatandatu bamubikira urupfu rwa Sauli na Yonatani yuko bapfuye kandi yaramumenesheje amuhindura inyeshyamba ariko urupfu rwe ruramubaba ntukishimire urupfu rw'inshuti yawe ntagapfe ahubwo azarebe imirimo y'Imana rw'umwanzi wawe zumusabira kurama kugira ngo azarebe ibyiza Imana izagukorera bitangaza by'Imana kuri wowe cya karindwi yicwa n'inyota akumbura amazi Betelehemu ubwo yari mu buvumo kandi bitari byoroshye Betelehemu hari harafashwe n'abafilisitiya ariko ngo akumbura amazi yaho ngo ariko abagabo batatu bingurumbanye baravuga ati tugiye kukuzanira amazi bemera guhara amagara yabo barayazana ntiyemera kuyanywa aravuga ati nyanywe nanyweye amaraso y'ingabo zanjye rabyakize icya munani agwa mu maboko y'abanzi be igati yihindura umusazi ati nkonda kuko abanzi bamufashe mateka bamushyikiriye yihindura umusazi are kuri nkonda bati po mudukura umusazi aho ngaho ariko nabyo kibigikomere ku mutima ntabwo yigeze abyibuka icya abyibagirwa icya cyenda kuba umwami agasanduka isanduku y'Imana barayihunganye yaragiye mu bafilisiti nabyo byaramubabaje cyane iyo mpamvu ngo itahuka yayibyiniye kugeza ubwo yambara ubusa icya cumi ni umunsi iyo wabo yica Abumeri icyo kintu ngo cyaramubabaje kugeza ubwo yabwiye Salomo ati Yowabu inzira y'izajya ibeni yashimeye nubwo yari umugabo w'ingabo ziwe cya cumi na kimwe ni umunsi agwa mu cyaha asambana na Betisheba muka Uriya akanicisha Uriya cyaramubabaje biramubabaza ya
nibutse iminsi ya kera cya 11 nicyo maze kuvuga umunsi agwa mu cyaha asambana na Betisheba mukauriya kandi akagaruka kicisha akicisha uriya yo yatakambaga avuga ati mana mama yambyariye mu cyaha kizi nyama y'umundo ngiza maraso nkureho urubanza muri risoza ry'umwaka isengesho ryawe uri kwibuka nabo wagiriye nabi nibyaha wakoze urabigarukaho nabyo se kuko Imana itabigutsinzemo usambanye bwawe bwa buri munsi bwa buri manywa se kutanduye sita kandi warasambanye bishoboka nibutse nibutse iminsi ya kera Zaburi 139 13 na 18 iravuga ngo ni wowe waremye ingingo zanjye wanteranije mu nda ya mama ndagushimira ko wandemye uburyo buteye ubwoba kandi butangaje Imana ishimwe ibyo umutima wanjye ubizi neza urabyibuka kandi urabizirikana sifa kwa Mungu amen umutima wanjye ubizi neza ni wowe wandemye waremye ingingo zanjye wanteranije mu nda ya mama mbega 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 igikanka cyanjye ndi wagihishwe ubwo wandemaraga mu rwihisho mu nganzo ya Edward inganzo waremewemo wacuriwemo aha magufwa yawe wabanje kuba amazi ugenda utugufa dupiese baduteranya aho niho nyiri nganzo yarare kukubumbira utarandema ndaraba urusoro mu nda ya mama nariho haleluya Amen. Wari waranteguye nari ndi kuri kamera wari uri kuri kamera wandemanye ubwenge mu buryo butangaje nkiri rusoro amaso yawe yarandebaga mu gitabo cyawe handitsemo iminsi yanjye yategeswe ntara utarabarwaho numwe nukuvuga ngo narabaho iminsi yanjye yari yarabazwe ntaraba urusoro mu nda ya mama iminsi yanjye yari yarabazwe yo kubaho nabayeho ntarabaho Imana ishimwe amen umva iyo filozofi nabayeho ntarabaha kuko naremwe iminsi yanjye ibarwa ntarabaho nta n'umwe urabaho nta n'isaha yo kubaho kwanjye irabaho ariko nariho ibyo ntekerezaho bityo rero niby'igiciro cyinshi umubare wabyo ni mwinshi nabibara biruta umusenyi wo mu nyanja niyo nkangutse nsanga ukiri kumwe nanjye Imana ishimwe amen boss uraryama ugasinzira ugashyiraho abarinzi n'abazamu nabo bagasinzira ugashyiraho na za kamera za sekirite n'ibindi ukaryama ukagenda kukibucya ukumva ngo kanguka ukangurwa nande n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe n'ikoranabuhanga ryawe n'imishandiko y'amafaranga kandi wasinzire watandukanye nayo na za modoka zawe umuntu agutegera amaboko ukamutera ivumbi ukamutera ibiziba iyo nkangutse nsanga tukiri kumwe ibyo Imana igutekerezaho rero nibyigiciro subiza amaso inyuma wihane wiyunge n'Imana ndetse wiyunge n'abantu umwaka urarangiye tugiye kwinjira mu wundi ese urambukana ayo makonfuri n'iryo shyari nuko kudashima nizo nzangano niyo mpamvu nakubwiye ngo inyuma uri mu mwenda w'Imana ndetse n'abantu mu gusoza Zaburi ya 69 murongo wa 20 na 21 ravuga ngo ni wowe uzi uko banyanga n'isoni zanjye n'igisuzuguriro cyanjye nabyo urabizi abanzi banjye bose bari imbere yanjye ibitutsi byamenaguye umutima ndarwaye cyane
nashatse wangirira imbabazi wangirira imbuwe ndamubura ntiyaboneka n'umwe nashatse abo kumara umubabaro ndababu ndababura ariko mana yanjye ni wowe mpungiyeho sifa kwa Mungu ni wowe mutabazi wanjye utabura mu byago no mu makuba hahirwa uwizera Uwiteka akamubera ibyiringiro Imana ishimwe muri aya masaha kuri iyi kamera nagiraga ngo nongere nkwibutse iri jambo mbere yo gusoza umwaka kugira ngo usubize amaso inyuma bigutere kugushima gushima Imana bigutere kwisubiraho bigutere kwihana bigutere kugira icyo ukora kugira ngo Imana ikomeze yishimane nawe muri uyu mwaka tugiye kwinjira wa 2024 Imana iguhe umugisha wowe unteze amatwi ukumva kandi upfukame ngusengera ugeze kandi wemere intege nkeya zawe Imana yongere ikugarukeho Imana turagushimiye kubwira ijambo umwana w'umuntu aribagirwa umwana w'umuntu ntagira umwanya wo gutekereza ibyo agezeho n'ibyo asingira n'ibyo agira ibye ariko akibagirwa inyuma yiwe ndagushimiye kuko uturinda imbere ukaturindira n'inyuma niyo mpamvu tugusaba umutima ushima umwaka urarangiye turawushoje twinjiye mu wundi mwaka turagusaba amahoro turagusaba kugubwa neza ntudukureho ijisho ryawe urakoze kuri kumwe natwe iminsi yose mu izina rya Yesu amen ushimire umushumba kugira ngo Imana iguhe umugisha reka nshimire umuntu yabanye natwe muri kigali twa Imana iguhe umugisha gatushimire umukameramani wacu reka dushimire umuntu udufata ibiganiro byacu akabisharinga ushobora kuba rwambere rwose kuri gusenga FB tugusohoka na subscribe cyangwa ukora sabone kugira ngo uzaze ubone inyigisho zacu bitakugoye mushumba wasoza utanga adresse yawe aho tubarizwa turabarizwa mu karere ka Gasabo muri Gasanze telefone yacu ni 0788619183. Shalom, muzagira umwaka mushya muhire. Murakoze cyane, kigaruka utaha. Shalom, shalom. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nuranegwa usenga uzaneshwa. Senga.